Yobu igice cya mbere. Mu gihugu cya Usi hari umuntu witwaga Yobu, kandi uwo muntu yari umukiranutsi utunganye, wubahaga Imana akirinda ibibi. Nuko abyara abahungu 7 n'abakobwa 3. Kandi yari atunze intama 7,000 n'ingamiya 3,000 n'amapfizi 1,000 yo guhinga n'indogobe z'ingore 500 n'abagaragu benshi cyane. Uwo muntu yari akomeye kuruta abantu bose b'iburasirazuba, kandi abahungu be biremeraga ibirori mu mazu yabo, umwe mu munsi yitoranirije, bagatumira na bashiki babo 3 ngo baze gusangira nabo. Nuko iminsi y'ibirori byabo yarangira, Yobu akabatumira ngo baze abeze, akabyuka kare mu gitondo, agatamba ibitambo byoswa bihwanye n'umubare wabo, kuko Yobu yavugaga ati ahari abahungu banjye bakoze icyaha, bahemukira Imana mu mitima yabo. Uko niko Yobu yajyaga agenza iteka ryose. Umunsi umwe abana b'Imana baje bashengereye Uwiteka, kandi na Satani yazanye nabo. Uwiteka abaza Satani ati uturutse he? Nuko Satani asubiza Uwiteka ati mvuye gutambagira isi no kuyizereramo. Uwiteka arongera abaza Satani ati mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu, yuko ari nawe uhwanye nawe mu isi, ko ari umukiranutsi utunganye, wubaha Imana kandi akirinda ibibi? Maze Satani asubiza Uwiteka ati ariko se ugira ngo Yobu yubahira Imana ubusa? Niwagiye umurinda we n'inzu ye n'ibyo atunze byose, wahiriye umurimo w'amaboko ye n'amatungo yagwiriye mu gihugu. Ariko rambura ukuboko kwawe ukore ku byo atunze byose, nawe azakwihakana ari imbere yawe. Uwiteka asubiza Satani ati dore ibyo atunze byose biri mu maboko yawe, keretse uwe ubwe we kumuramburaho ukuboko kwawe. Nuko Satani ahera akava imbere y'Uwiteka. Maze umunsi umwe abahungu be n'abakobwa be barasangiraga banywera vino mu nzu ya mukuru wabo. Nuko haza imbitsi kuri Yobu ita amapfizi yahingaga n'indogobe zarishaga iruhande rwayo, maze abasheba babyisukamo barabinyaga, ndetse bicishije abagaragu bawe inkota. Ni jye warokotse njyenyine wo kubikubikira. Akimara kubika ibyo, haza undi ata umuriro w'Imana wavuye mu ijuru, utwika intama n'abagaragu birakongoka. Ni jye warokotse njyenyine wo kubikubikira. Akibivuga, haza undi ata abakaludaya biremyemo ibitero 3 bisuka mu ngamiya barazinyaga, ndetse bicishije abagaragu bawe inkota. Ni jye warokotse njyenyine wo kubikubikira. Akibivuga, haza undi ata abahungu bawe n'abakobwa bawe basangiraga banywera vino mu nzu ya mukuru wabo. Nuko haza inkubi y'umuyaga iturutse mu butayu, ihitana imfuruka 4 z'inzu, maze inzu igwira abo basore barapfa. Ni jye warokotse njyenyine wo kubikubikira. Maze Yobu aherako arahaguruka, ashishimura umwitero we, arimoza yikubita hasi, arasenga ati navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi Uwiteka niwe ubitwaye. Izina ry'Uwiteka rishimwe. Muri ibyo byose ntiyakoze icyaha, haba no kubiherereza ku Mana. Yobu igice cya kabiri. Undi munsi abana b'Imana baje bashengereye Uwiteka, na Satani ashengeranye nabo ku Uwiteka. Uwiteka abaza Satani ati uturutse he? Satani asubiza Uwiteka ati mvuye gutambagira isi no kuyizereramo. Uwiteka abaza Satani ati aho witegereje umugaragu wanjye Yobu, yuko ari nawe uhwanye nawe mu isi, ari umukiranutsi utunganye, wubaha Imana kandi akirinda ibibi? Yakomeje gukiranuka kwe n'ubu, nubwo waneye kumugirira nabi nkamuhoragatsi. Maze Satani asubiza Uwiteka ati umubiri uhorerwa umubiri, ndetse ibyo umuntu atunze byose yabitanga ngo abicunguze ubugingo bwe. Ariko none rambura ukuboko kwawe ukore ku magufwa ye no ku mubiri we, azakwihakana ari imbere yawe. Uwiteka abwira Satani ati dore ari mu maboko yawe, keretse ubugingo bwe gusa abe ari bwo wirinda. Nuko Satani aherako arasohoka ava imbere y'Uwiteka,
ateza Yobu ibishyute bibi bihera mu bworo bw'ibirenge bigeza mu gitwariro. Nuko yishakira urujyo rwo kwishimisha maze yicara mu ivu. Umugore we aramubwira ati mbese n'ubu uracyakomeza gukiranuka kwawe? Ihakana Imana wipfire. Ariko aramusubiza tuvuze nk'umwe wo mu bagore b'abapfapfa. Mbese ye twahabwa ibyiza mu kuboko kw'Imana tukanga guhabwa ibibi? Muri ibyo byose nta cyaha Yobu yacumurishije ururimi rwe. Nuko inshuti za Yobu eshatu zumvise ibyo byago byose byamuteye ziraza, umwe aturutse iwe undi we. Elifazi w'umutemani na Biludadi w'umushuhi na Zofari w'umunamati barambuye amaso yabo bakiri hirya, basanga yarahindanye baramuyoberwa, batera hejuru bararira. Bose bashishimura imyitero yabo, bitera umukungugu ku mitwe no mu kirere. Maze bicarana nawe hasi bamara iminsi 7 n'amajoro 7, kandi ntawigeze icyo amubwira kuko babonye ko umubabaro we ukabije cyane. Maze bicarana nawe hasi bamara iminsi 7 n'amajoro 7, kandi ntawagize icyo amubwira kuko babonye ko umubabaro we ukabije cyane.